Ese ubwo imanda ivuze muri iryo joro ni gute utinyuka kurya ukaryama ugatuza icyumweru kigashira ukwezi imyaka ikisunika userebura birthday ubizi neza kudafitanye amahoro n'Imana wishingikirije kuki wamenye ubwenge watekereza ku bugingo bwawe wamenye ubwenge wabanza ugashyira ibirwanisho hasi ukabanza ugatuza ugatekereza neza mu mutima wawe ukibwiza ukuri utitera ikinya ngo tuzajya mu ijuru bande wowe nande utitera ikinya ngo urupfu rwa benshi n'umunyenga ngo n'ubundi rizajyamo bake uzabimenya neza uri yo neza uri gushya iteka ryose bavandimwe ntabwo ari ubushya ku wa mbere ngo ku wa kabiri bawuzimye ni ugushya by'iteka ryose kandi nta bushobozi bwo gupfa uzabufite ikintu kizaba cyakuweho cya mbere ni urupfu ni ugushya imyaka ikirenga iyindi gashira iyindi kaza uri mu bubabare butavugwa n'utekereze ko ari nka kwa kundi ukandagira mu muriro oya birenze iby'amaso yigeze abona n'ahantu hatavugwa bavandimwe wamenye ubwenge umugoroba wakwizera uyu nguyu utsindishiriza abanyabyaha wakwizera uyu nguyu uhindura abanyabyaha rwimbi ruharwa akabahindura intungane binyuze mu gitambo cy'umwana we Yesu Kristo kuko ubwo yazaga gupfa ni nk'aho yaravuze ngo dore nzanye ubugingo buhoraho nta cyaha nigeze nkora bityo data arankunda yampaye ubugingo nijye bugingo hanyuma wowe zana ibyaha byawe tugurane ibyaha byawe mbyikorere njye ku musaraba mbizire kubera ko njye mfite ubushobozi bw'uko nabizira nkabitsinda nkazuka urupfu nirumperane hanyuma ube ubabariwe gutyo hanyuma nimara kuzuka tuzabane mu bwami bw'iteka habaho uko kugurana habaho iryo gurana Kristo afata ibyaha byawe arabyikorera akagusaba ngo nawe ufate ugukiranuka kwe ukwitirirwe ukubarweho ni ugukiranuka kw'Imana duheshwa no kwizera tubibazweho atari ibyo twakoreye iyo ugiye kubikorera ikintu cyonyine ukorera ukwiye guherwa n'ibihembo n'ibyaha Bibiliya iravuga mu Baroma 6:23 ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu impamvu ibyita ibihembo ni ukubera yuko uba wabikoreye ntabwo ari ibintu iguhereye ubuntu ni ibintu ugomba ni ideni ni uvuga Imana iramutse itanaguhaye urupfu Imana iramutse itaguhannye yabikugiyemo umwenda kuko ibyo bintu warabikoreye urabikwiye ariko ngo impano y'Imana ngo ni ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu impano iyo yise ikintu ngo ni impano ntabwo ari ikintu ukorera ni ikintu umuntu nyiri ugutanga impano ubwe aguha ku bushake bwe abigambire mu mutima we abitewe n'ibiri mu mutima we apana ibiri muri wowe iyo mpano y'Imana rero umuntu utayifite ntabwo azahagarara imbere y'Imana uzatsindwa urubanza urukiko rw'Imana ruzagukatira ndetse rwamaze kugukatira kandi igifungo ni burundu n'iteka ryose ntabwo ari burundu ivuga imyaka ijana nk'iy'abantu bapfa oya ni burundu y'iteka ryose ntabwo ari bya bindi baguhanurira ngo uraje ejo ujye muri Amerika ngo Imana iguhaye viza ngo Imana ikuyeho inyatsi ngo ikuyeho karande ibyo byose ntacyo byamara ibyo byavaho ugakora ukunguka business zawe zigatera imbere ukaba umuherwe wa mbere muri iki gihugu ejo ugapfa ukarimbuka ntabwo ibyo ngibyo ari byo biraje Imana ishinga ntabwo Imana yicaye mu ijuru ibabazwe n'ukuntu abana bayo badafite visa ibabazwe n'ukuntu abana bayo bakiba mu bukode ku buryo umuntu aza akakoshya ngo Imana iravuze ngo uzubaka ngo uzabona inzu ngo Imana iraje guhe promotion mu kazi hanyuma se Imana ibabajwe n'ibyaha by'abanyabyaha bari mu isi bayigomera amanywa n'ijoro bacumurisha ibikorwa byabo n'ibitekerezo byabo ari abanyabyaha kubera kavukire bene Adamu bakiriweho iteka kubera yuko nyine ari abanyabyaha icyo ngicyo ubashije kukimenya muvandimwe wowe unyumva uyu mugoroba ukizera uyu mwana w'Imana waje mu isi atazanywe no guhereza abantu viza
ahubwo azanywe no kugira ngo icyazimiye cyongere kigaruke aje gushaka icyazimiye uwo nguwo niwe wenyine wabasha kuguhagarika imbere y'Imana muri we binyuze mu kumwizera byonyine byonyine bavandimwe ntabwo ari kumwizera kongeraho imirimo yawe imirimo yawe irapfuye kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru ntabwo umuntu mubi wamutegerezaho imirimo myiza mwene Adamu yarangiritse ngo agotomere ibyaha nk'unywa amazi vana amaso ku byawe vana amaso ku mirimo yawe ibyo byose Yesaya abyita ngo n'ubushwambagara bwuzuye ibizinga iby'abantu bakiranuka byose ngo n'ubushwambagara bwuzuye ibizinga wabyizera uyu mugoroba byakubarwaho nuko kubarwaho nabwo ari uko wabikoreye nkuko ibyaha byawe byabazwe kuri Kristo atabikoze ibi nabyo bigomba kukubarwaho nibitakubarwaho urarimbuka ngo mbese byamara iki ko umuntu yatunga ibintu byose byo mu isi niyakwa ubugingo bwe igihe kimwe abigishwa ba Yesu baragiye birukana abadayimoni baza bishimye muri Luka 10:20 baza bishimye cyane baravuga bati abadayimoni twabirukanye bagiye Yesu arababwira ngo ntabwo icyo nyicyo ari cyo kimataringa ntabwo aribwo ari cyo gikwiye kubashimisha ngo igikwiye kubashimisha ngo mwagakwiye kuba mwishimira yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru ubugingo bwanyu buri safe bufite umutekano muri Kristo ufitanye amahoro n'Imana wiyunze n'Imana wogejwe de namaraso watunganijwe namaraso imyambaro yawe irera imyambaro yawe ntabwo yezwa n'imirimo yawe ntabwo yezwa n'amasengesho yawe ntabwo yezwa n'ibyo ukora wowe yezwa namaraso ya Kristo masa abameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama abo ngabo icyo ngicyo ukwiye kukizera kikaba ari cyo cyonyine kigukiza wowe unyumva uyu mugoroba reka dusenge